Oh Queen Mother, mwihangane gato. राजमाता शिवगामी देवी के बलिदान का। Ese wari uzi ko abantu benshi batekereje ko Bahubali 3 yasohotse, ariko mu by'ukuri atari igice cya gatatu? Ese wari uzi ko inkuru ya Mahishmati itigeze irangira aho watekerezaga? Uyu munsi tugiye kugusobanurira byinshi utamenye kuri Bahubali The Epic, inkuru yatumye amarira atemba, imitima igahagarara, n'amateka ya sinema ya India agahinduka burundu. Abantu benshi bumvishe izina Bahubali The Epic bahita batekereza ko ari igice cya gatatu gisohotse, ariko ukuri kurimo uburemere. Iyi filimi ntabwo ari inkuru nshya, ni uguhuza no kongera kunoza. Ahangaha bahuje Bahubali igice cya mbere ndetse n'icya kabiri. Ariko se kuki byakozwe? Kuki gisubiramo inkuru twari dusanzwe tuzi? Umuyobozi wayo C.S. Rajamouli yavuze ko Bahubali atari filimi gusa. Yatangaje ko Bahubali ari experience. Iyo uyirebye bwa mbere wabonye intambara, imbaraga, ubukungu ndetse n'ubwami. Ariko iyo uyirebye mu buryo bushya bwa The Epic, ubonamo ububabare bwa Devasena, ubona ukwihangana kwa Amarendra Bahubali, ubona ishyari rya Bhallaladeva mu buryo bwimbitse kurushaho. Ni filime ituma wibaza: ese ubuyobozi butagira urukundo buraramba? Ese abadahemuka bashobora gutsinda uburiganya? Mu mwaka wa 2017, igice cya kabiri cyaciye agahigo mu mateka ya India. Ariko The Epic ntabwo ari ugusubiramo gusa, ni ukwibutsa isi ko Bahubali ari imwe mu nkuru zikomeye zakozwe mu mateka ya sinema ku isi. Umukinnyi wakinnye Bahubali, Prabhas, yahindutse icyamamare ku rwego mpuzamahanga kubera iyi saga. Abantu bararize muri sinema, abandi barahaguruka bakoma amashyi hagati mu ntambara. Izi nizo mbaraga z'iyi filimi Bahubali The Epic yasubiwemo mu mashusho, aricyo twita VFX, kugira ngo ibe nziza kurushaho ku ma screen manini y'ubu ngubu. Audio yaravuguruwe ku buryo amarangamutima yumvikana kurushaho. Hari scene zimwe zasubiwemo editing kugira ngo inkuru igire flow imwe nk'iyanditswe bwa mbere. Ariko ikintu gikomeye kurusha byose ni uko iyi version ituma usobanukirwa neza ko inkuru ya Bahubali atari iy'intambara gusa. Ni inkuru y'urukundo rwa mama ku mwana. Ni inkuru y'ubudahemuka bw'umusirikare ku mwami. Ni inkuru y'uko ukuri gushobora gutinda ariko ntigupfa. Abantu benshi baracyibaza: ese hazaza igice gishya? Kugeza ubu nta tangazo rihamya ko hazasohoka ikindi gice. Ariko hari ikintu The Epic itwigishije. Ni uko inkuru zikomeye zidapfa. Zishobora gusubiramo ndetse zikananozwa. Ariko amarangamutima zasize mu mitima yacu ntazigera asibwa. Bahubali si filimi gusa. Ni inkuru y'umugabo wahagurukiye kurwanira ukuri. Ni inkuru y'umubyeyi wihanganiye byose kubw'umwana we. Ni inkuru y'ubwami bwubatse mu maraso ariko bukarangira ku kuri. Ese wowe Bahubali ni filime ufata gute? Nyarukira muri comment utubwire ukuntu ubitekereza. Wibuke gukanda like kuri ino video kugira ngo ibashe kugera ku bantu benshi. Njye mpamagara Gustave niko nitwa, ciao ciao, hasta la vista.